Urumva? Unyemereye, icyo nashaka kuvuga ni uko byibuze APR irajya mu marushanwa nyafurika, irajya muri Urwego rwayo. muri Super Champions Coupe. League. Super Super Coupe. The Super Coupe. Yibwije ukuri, imenye iyo ariyo. Aha byibuze iramenya Dore ibyo nyine ari. Naje gutekereza, ngira impungenge, ndabarasa, ndavuga ni APR imeze uku, uko turi kuyibona na kuriya twayibonye kuri Gor Mahia, ikiyahura kuri Pyramide ku mukino wa mbere, Ntibikunda. ibitego 8. Nicyo kintu rero ngewe mundeke mansoze. Byari ibitego 8. Twese dufite ibintu. Oya, puwe yanjye mureke manze nyisoze. Byibuze hano iraza kwicara yibwiza ukuri, abatoza baganira bavuga ngo byapfiraga ahangaha, twakosora ibi, twagira gutya, niba ari n'isoko basubiraho barikore. Ariko apa attention, APR ntiwiyahure mu mikino nyafurika ugenda uku, cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Baba bagaragaje nyine kutita ku binege. Nge rero nasozaga kuri iyi ngingo yanjye imeze gutya. Ayo bati: "Bakristo bavandimwe", urumva? Ako nta nubwo turi abapagane rwose, humura, ntabwo wibeshye. Rero icyo navugaga ni iki ngiki. Abapagane ngo ni abantu bahakana Imana. Urumva? Ariko abantu babe baretse kugenda, na Rayon turayifite hano. Urumva, icyo Oya, navugaga barajyayo. ni iki ngiki. Barabizi Rero ko turayifite. dufite amakuru yose. Rayon turayifite cyane ahubwo. Kuri njyewe uyu munsi ni umunsi nabyukiye Uko twahereye ku byabaye mu gihe nabyutse ejo, numva tukaba nta turi muntu bukurikizeho. nshaka kubembereza, urumva? Ese. Nta kibazo na kimwe ushaka kwiteza. Rero nyuma y'ibyo bintu, buriya umuntu urambye muri ibintu cyangwa umusaza, umuntu nakubwira ibyo yahuye nabyo mu buzima, we nibakubwira yuko abantu kera umukobwa yagendaga hejuru nta kintu kirimo, aka kanya mukaba mushyiramo isutiye ndetse mukambara n'akandi kantu. Wanyumvira. Niwe ni ugutanga urugero. Ngewe mu gihe mbere wagendaga uri wazi ukambara babitaga harya ngo iki, Peter, yo hasi, inshabure. Inshabure. Hasi ukambara inshabure. Ariko hari Ushobora n'akandi kubibwira kantu Jolly, kabaga Jolly agahita yumva uburyo ashobora kugenda yareza igituza hanze nta kintu kiriho, akumva ntibishoboka. Kandi uwo muntu uri kubikubwira bibayemo aka kanya, ni umuntu nakubwira ngo njye ibi bintu bigenda gutya ndabizi, Peter, yarabibayemo ibyo bintu. Genda gake. Genda gake. Nanjye nkaba mfite n'izindi ngero zimwe na zimwe, sinivuga ngo kuri APR gusa, ni ama ekipe. Ni ama ekipe akomeye. Ni aya ma ekipe akomeye. Ni abiri nako. Oya, Kuko n'izi za AS Kigali zirabikora. Polisi ariko ntabwo ibikora. Polisi niyo nzi itegeka Ni na kubikora. kizira. Urumva? Okay, Rayon, Ekipe, APR, tukavuga AS Kigali na Kiyovu. Ekipe itwaye shampiyona, turabizi neza yuko mu manota APR kuri 6 ya Marine anarahari, at least. Jolly, uzi Marine itsinda APR muri shampiyona y'u Rwanda? Banganye. Banganye, sibyo? Niko Marine mu myaka yose imaze itigeze igira ubushobozi bwo kuba yatsinda APR. Rero i Nyarugenge dore ikintu kihaba: gutetesha no gutonesha. Oh, Mu gihe ibyo bintu bigihari, uzarebe wa mwana warizwe bajeyi, iyo akuze bikagera hahandi bikenewe ko noneho agomba kumenya ubuzima bwe, agomba kwimenya, wa mwana arasufura. Peter, iyo uza kuba wararezwe, akantu kose uvuga batabagusunikira, ugeze ahangaha uri umugabo, ubu baba bakigusunikira, ugeze noneho hamwe hahantu ugomba kwimenya, ubu ngubu ubu uri gusufura. Hari abantu benshi bibaho. Sibyo? Ahangaha muri CECAFA Kagame Cup, ntabwo ari muri shampiyona y'u Rwanda. Buri wese Twebwe kuko yaguze, turi kubireba muri iryo shusho ko yaguze ikomeye. Ariko se ni muri Rwanda Premier League? Oya. Rwanda Premier League mujya mukunda kubivuga, mukavuga ngo umutoza wese muri APR yaza akagitwara. Njya mbihakana, ariko njye ndabizi ko yagitwara, sibyo? Ubwo rero Urimo uhakana urasasira ibyo Uhakana nari nkana ngiye rero. kuvuga. Njyewe mba oya. Ariko ikibazo mwebwe, Peter, nari mubwiye ejo bundi turi kuvugana kuri telefone, nari mubwiye ati none nimujye muvuga impamvu yabyo, ntabwo mushaka kuyivuga. Noneho njyewe reka mbivuge. Amajwi ariko ko barimo kundegara ngo Urumva? mufite ibibazo. Rero Ngerageze icyo rwose. kintu, Naho mu ruza gihe kwakira ibyo bintu i Nyarugenge bigihari, bigihari, na Rayon Sport ikaba ivuga ngo tugiye mu mushinga, bagakomeza kubikora nk'uko mu bihe bitandukanye bagiye banabikora, nkubwije ukuri kw'Imana yo mu ijuru, tuzahora dutegereje ngo football, ngo kandanda, ngo iragenda, ngo bazanye igihanyanswa, kuko inyungu za bamwe. zitari iz'abafana. Kandi inyungu twagakwiye kuba duharanira mbere na mbere, twagakwiriye kuba duharanira inyungu z'abafana kurusha Bariya inyungu z'abo bafana ngabo. baza Kuko bano batsinze bafana bo bakagaruka. baza ku kibuga, umufana uza bavuze ngo APR yamanuye, ngo Traore, ngo akina inshundura. Ni igihanyasi. Urumva? Iyo atsinze. Igihanyanswa yakinaga muri Stade Malien, sibyo? Yego. Ekipa ikomeye, kuko twumva ko yakiniye muri Stade Malien, nta indi nabonye no muri Mali sometimes hari n'abantu bahimba imibare, ariko simvuze kuri Traore. Tugahita ko tuza tukicara. Amajwi yakosotse mwabana mwe. Umufana noneho akamanuka birahemuye. Akava i Rusizi. Aje kureba APR. Twigeze kubeshya abantu ngo Mohamed Cheri, urumva? Twigeze kubeshya abantu ngo Mohamed Cheri ava mu aza ngo muri Rayon. Nasabye imbabazi. Ndi mu bantu bahayipinze Cheri ntanamuzi, kubera amagambo numvise mu bantu hirya no hino. Uyu muzungu arawutwara ku kirenge ntuva. Kubera du highlight nabonye, ati uyu nguyu azatsinda ibitego 14 muri aller, ati retour ntimumbaze. Aho nje mbeshya abantu, niba ari umuntu wanyumvishe kuri radiyo, nubwo baba abantu 50 bakaza kubera ibyo navuze, baraza bari excited, bashaka kureba uwo muntu. Cyane. Rero aya ma ekipe yacu nitutayabwiza ukuri, nitutavuga ukuri guhari, turakomeza tubeshye abafana, nabo tubabeshye ko bakomeye. Ejo bundi CDS hari amagambo yavuze akomeye ngo bari bahuze, baraje noneho, sibyo? Ati nyuma CECAFA. Ibintu byose barabikoraho. Ubwo aha ngaho ndacyari no ndongera ndagukotinga nabwo Karenzi, buriya ngo n'ibintu yari agiye kuzira harimo n'ibintu bya APR, uwo bita Shema Fabrice, byari nibyo banga kwegura, burya byari byo. Ngo intsinzi ya Gor Mahia kuri APR niyo yahise ikubita urudubi byose. Buriya ngo yari amerewe nabi. Shema Fabrice. Wari uri gusasira icyo nari ngiye kuvuga cya gihe. Ntabwo navuze ko akomeye, yitwa ko akomeye kubera ko urugero wenda turi kuri APR, reka abe ariyo dukomeze gutangaho urugero. Ukurikije ukuri Ariko kwawe wowe. ntago Wowe vuga, ntuvuge ibyo mu ntabwo nta bandi. nubwo ariyo ndahera Wowe kure, ndahera ku ukurikije byo nari ukuri ngiye kwawe. Ndahera ku byo nari ngiye kuvuga n'ibyo ngibyo mbikomozeho, kuko nanjye hari akantu gake mbiziho, nubwo wenda rimwe na rimwe ubwo ekipe ikiyubaka, sibyo? Tukavuga tuti yiyubatse, tugahita dutwarwa n'ako kantu, ariko nyamara tukirengagiza shampiyona yacu. Ndatanga n'ingero za Bandegaga hafi. Sound ndabona byakosotse rwose. Yego. Ni mu Ndatanga urugero rwa Turacyahari, turahari. Cyari ikibazo cya mikoro yanjye. Hano ekipi Oya. iri gutsinda ndabarasa, ihita yumva ko n'ubundi n'aho izajya hose ari uko bizakomeza. Ejo bundi bakagenda nyine bagatungurwa. Urugero rwiza nino CECAFA APR yagiyemo tuzi ko izakora ibirenze, ariko so far kugeza ubu ikaba iri gusufura, nubwo navuga ngo twakabaye dushima Imana yuko ibi bibaye mbere yuko shampiyona itangira na mbere yuko Super Coupe iba, kuko biberetse yuko bibeshye cyane, bagiye guhindura bimwe na bimwe. Ugiye kureba wenda nk'andi ma ekipe yo muri Afurika, urugero rwa hafi hano muri Tanzania, Yanga na Simba zirahangana, sibyo? Ndetse banakina shampiyona nayo itari kure yacu, ariko byo biba ari uguhangana nyagwangana, nta mibare yindi birimo yo hanze y'ikibuga. Niyo mpamvu ubona iyo zigiye mu mikino yindi, n'ubu ngubu twitwa turi kuzibona ngo ziri gukina nka pre-season, ariko ukabona ko ibintu ikina n'abakinnyi bashya birasomeka. Bivuze ngo natwe rero kuri ano ma ekipe yacu akomeye azanaduhagarara, njye niyo ndi bwitseho, yibwize ukuri, bajye bajya gukina imikino iyo ari yo yose bateguye imikino ya gishuti byibuze mpuzamahanga, cyangwa se indi mikino ishobora kukwereka urwego rwawe. Ahangaha biberetse yuko bya bintu bibwiraga byo kugura abakinnyi beza bidahagije gusa ngo uze ujye gutsinda ama ekipe yo mu karere, cyangwa ubaya nayo mu karere ari kudukora ibingibi. Urambwira ngo ejo n'ejo bundi nibajya muri CAF Champions League na Confederations Cup bizagenda gute? Aha turibeshya ngo turakomeye, ariko ntidukomeye. Ku cyo ndabarasa rukomojeho cy'ibintu nyine bibera hanze y'ikibuga, mu minsi yashize, mu myaka yashize, simbizi nimba n'ubu bikimeze uko nguko, kuko ntabwo mperuka kureba neza, kuko natangiye kubivamo cyane mbona Marina aho isigaye ihangara APR, ariko byarabaye yuko None se Marine idafite ubushobozi bwo kwitsinda? Habaye initiative y'abakinnyi, nk'uko nemaze kubikubwira. Bari bavuga ati twebwe dukomeza kwisha muri uyu butaka. Ariko hari ama ekipe byabyukije cyane. Kuki dushaka kwihisha muri uyu mutaka wa buri gihe? Turi abakinnyi bo gukomeza gukina muri Marine.